Ya ni match ko navuga kuba tunganyije 0-0 navuga ko uko match ari meze wabona ko yatari kurangira ari 0-0 cyangwa kunganya ari gutsinda kuko urebye ukuntu twakinye igice cya mbere n'icya kabiri nibaza ko nanjye ukuntu tujya dukina haba hariho kintu cya amélioration kuko habayeho consistance yo gukomeza kwataka usibye ko hakiriho ikibazo cyo kuri iyo tugeze ku côté à finition kuri espèce niyo ubona ko hakiburamo ubusatirizi bu bushobora kuduha igitego kuko mu gice cya mbere usibye okazi twabonye muri 3 minutes twakinaga dukina hantu tuvuga ko Kiyovu itatubujije gusohoka n'umupira Kiyovu nabwo yatubujije gukina hagati ariko gutanga pasi ya nyuma cyangwa gukora appel y'umwataka yakora action ya nyuma kugira tubone igitego niyo utabonetse no mu gice cya kabiri wabona ko ari effort z'abantu baturutse hagati ubona ko washaye igitego ariko muri rusange ko umukino wabaye uko twakinye uko twari twawuteguye nibaza ko kuri twebwe nuko twakinye 0-0 nabwo twayishakaga ariko nuko hari ibintu ayo déséquilibre muri équipe surtout côté attaque urabyemera ukagenda ushakisha des solutions uzana Faruku uzana Ibra nuko uri limité kuri za solutions zawe kugira ubone ibitego ya birashobora kuba ari byo kuko nibaza ko yuri umutoza udafite solution ya iva kuri ban y'abatakan bashobora kugwindura match nabo ufite ukabona kuri limite biba ari ikibazo nta solution ufite kuko urebye mu mikino nuko navuga ko ndiyo ni constant nakoze kuva dutangira imikino nta ekipe yaje ngo twatake ikine iturushe umupira turakina uko ariko iyo tugeze muri zone ya finition kugira uzabone umwataka kurushaho gukora difference biratugoye ko tuzakomeza nkuko wari ubivuze peut-être nuko buriya hari igihe nawe ukora ukona plan yawe kuko muri plan yo ukora plan projet yawe ushaho na hari igihe utunguka ushaho ngo hari igihe uhombaho gato nuko ariko tuzakomeza icyo nakubwira nuko le jeu est là tactiquement ukuntu nabo badupresa ukuntu dusohoka n'umupira kuko kugira uzatsinde gihe wongendera muri filozofi y'uko ubanza gukina umupira ibindi bikagenda biza ubu turareba ko dushobora gukina na n'importe quelle équipe igisiye no kureba ukuntu twagenda dushaka izo element za tubonera ibitego ya icyo nakubyira muri équipe yacu dufite déséquilibre urebye kuri défense ubu dufite une ligne y'abakinnyi bane bafite abandi bari inyuma ubu ari muri competition udakina match neza udakina match neza uzi ko ufite undi ashobora kwinjira ubwiye hagati nawo turi limite ariko imbere naho niho na competition naho kuko ntabwo ufite abakinnyi bane cyangwa batanu bari prise offensive bashobora gutsinda ibitego ufite iyo upanga liste urangiza uvuga ngo muze mwese ko na kuvuga ngo uyu ngo uraba urahagara ntabwo uza gukina kubera choix iki urumva ko turi limite bari twakinishije karera na mukonya mukonya kinye na match ya mukura nibo ubu ubona ko bari bafite urwego ruri hejuru kuko ni entraînement tuwakorera nani evaluation Shafi yaramaze iminsi afite ikibazo tumukinisha kuva dutangira mu kwezi kwa karindwi yarameze kandi aho yaturutse ntabwo yakinaga nawe maze kubona ko bitangiye kuba byinshi kandi kariya muramuzi ko kariya n'umukinnyi mwiza wagiye kujya muri competition uzajya ukina n'uzajya uzaba yamerise gukora entraînement na mamaki akina kaca byavuzwe wahaye match imwe urabihakana ariko urebye n'umusaruro n'umwanya uriho ntabwo birimo bishyira mu kaga akazi kawe se ntibikomeza kwica n'ubundi ekipe yawe mu buryo buri mentale ko resultats ikomeje kuba ikibazo dufite cya mbere musubije ku cyanyuma mental ntabwo turi ekipe mbi ni question mental utangiye udatsinda abo ikintu cya dute ije mu bakinye ugomba kwishakisha ukuntu watsinda umukino umwe ibiri ikurikiranye bihita bishira
icya kabiri ntabwo ari igihe nyine nuko muri football navuga ko twe tuba dukurikira umukiye imikino y'Iburayi tukumva ko ngo iyo ekipe na resite ifite ukwiye tuvuga ngo ni umutoza muzajye mubitandukanya kuko twese turayikurikira Iburayi bari muri ni ekipe yinjiza ni business bakora icya kabiri Iburayi umutoza niwe azana tous les éléments ibyo yifuza byose ubundi nta bisobanuro bafite yo resultare ariko twebye mu mwita mushaka gufata iby'Iburayi nk'ibya hano kandi twe sur le travail hari igihe uza ari nkuko nabivuze ubushye ari chantier ugomba gukora ugomba gukomeza uko rushakisha ukuntu wayikwivana muri ibyo bibazo ariko ndashobora kugenda yewe nta kibazo ariko no wawundi eske mufite ibibazo ekipe ifite murabizi cyane muzimamvu biro birakode ekipe professionnelle nimugazaje muzifata nk'amakipe yo mu Rwanda muvuga ngo umutoza mugenda hano umutoza abakenewe cyane kuko urashobora kuri umutoza urekrita uri mu directeur sportif ushaka kuna ekipe wayizamura uyitekereza urumva ko biba birakazi kanini ku buryo Iburaya biratandukanye Iburaya ubufite umuntu ufite des projets zawe zanditse uvuga ko niba giye nshaka uyu mukinyi twatanga example nka kuriya kwa Tottenham yasanye abakinyi yifuza niwe yabashakishije iyo byanze ni wowe uhita ahubwo nigiye nahita nsezera urumva ko uko dukora twebwe tuzajye tubitandukanya n'iby'Iburayi ariko niba igihe kigeze cyo kuvuga ko ushobora kugenda nagenda kandi nkabaho icyo nzi ni uko bagenzi ibyo nzi ikindi cyo kuvuga ngo match bamaye match ya nyuma naba nkubeshe na n'ibyo nzi kuko bandika byinshi hari ibyo nibyo mutazi bavuga ngo gena abakinnyi bakiyova amafaranga kukira batsindwe ibyo byose ni ibintu bagenda bavuga ariko ukuri kurahari kuko ni gute muri gutegura match ya Espoir gahunda imaze gute ukurikije uburyo abasore babitwaye n'icyo ugiye kongeramo kugira ngo match ya Espoir muzitware neza yo birango kuko ubu icyo nakubwira ni kongeramo kandi ntabwo wakongera uri muri competition icyo nakubwira ko côté offensif ibyo biragaragara ko tugomba kongera kuko n'abahari tuvuge Fosso niyo yakagombye kudufasha ntabwo ushobora kumurekipira vuba uwundi ari waraza ni Piero ko yaratangiye deja urabona ko ari amélioration ariko ahandi no gushakisha kuko umukino mwabonye nibaza ko mwese mwari kuri stade turashobora gukina umupira ku buryo nibaza ko ntibeshe ko twaribaga ekipi ya Kiyovu ntabwo yabashaga gukora meme kuanshena trois passes kuko naho twatagaze umupira wabona ko ariho depression partout kuri zone zose urumva ko umukino urahari ariko ntabwo wakina udafite abafinisseri beza bashobora gukora des appels muri za mu mugongo w'aba defenseur bashobora gukora ama appels muri za space abantu baba bafashe kandi ashobora gukora difference ari un contre urumva ko ibyo turakomeza tutegure match espoir muri abo bakinnyi dufite dushaka ukuntu twagenda dushaka iyo confiance nidutsinda ndazi ko deux matchs comme ça nabo bari muri dute byahita bishira